Yewe yavuze jenoside yakorewe abatutsi bikagaragara ko byagiye bitangira kuva kera buhoro buhoro ni nko gutwika umusozi buri umuntu anywa itabi noneho wakajugunya gasigaye kakayenga kakagenda buhoro kakazageraho umuyaga ugeramo byose bigahungabana. You could see it coming. It was like a hurricane, or even the kind of small tremors that signal the beginning of an earthquake, or the eruption of a volcano. I mean, these were things actually that are less predictable than a genocide. Uko guca umurongo abatutsi n'ibitangaza abahutu naba batwa n'abantu bo kuba mu mashyamba bari babibye imbuto yo gutandukanya abantu kuko bijyanye no kubaheza ku buyobozi n'ibindi. Kuko ziriya etape zijya zitera icyo nakwita la causalité mécanique. Hazaba iki nikirangira habiki nikirangira habiki kandi byose bigasa naho abantu bazabasha kubibona. Nyamara kandi niba hari ikintu kigoye gusesengura ku buryo ubasha kubirambura hariya byose ni jenoside. Niyo mpamvu nanone iyo mvuga jenoside ntajya nkoresha ijambo bita cause. Nagize amahirwe yo gukoresha ijambo facteur. Dutangiriye muri za 59, 62, 73 tukaza tukagera muri 94. Nkeka ko ariko byagenze icyabiteye bishobora kuba n'ibintu byinshi ariko icyo mbona cya mbere ni uburere bukeya. Uburere buke mu miryango, uburere buke aho twagiye tunyura mu mayira, mu nshuti mbi no kwikunda. Ugasanga nta mpamvu igaragara ituma umuntu areba mu mugenzi we ntamurebe mu ishusho ye akumva agomba kumwica ahubwo amujijije gusa uko asa uko yavutse ariko we ntabone we ko ahubwo nawe iyo shusho ye nawe isa nk'iya mugenzi we. Niba tuvuga ngo habayeho classification bigakubitiraho tugira amoko abiri adomina ubwa gatatu tukibaza niba yego nuko byagenze ariko se ni muri configuration nk'iyo mu gihugu icyo ari cyo cyose biba bigomba kugusha ku ishyano. Iyo ufite amoko abiri cyangwa amatsinda abiri y'abantu ushobora kuba ari amoko cyangwa ashingiye ku kindi kintu agushoboza kuba wayatandukanya. Icyo gihe biroroha cyane kuko iyo tuba dufite amoko nka 200 ntabwo byari koroha kuzageza ahantu yose yumvikana yuko azatsemba bumwe muri bo. Utututsi ntabwo cyari ikibazo cyabaye ikibazo kubera inyungu z'abantu. Marorezuma giteza ibibazo bikomeye. Kuko ubundi umuntu ukirwaye tendance ni ukujya mu gikonoshwa cye akamera nk'akanyamasyo cyangwa ikinyamunjonjorerwa aho igikomye ahita yigira mu kantu ke. La masse muri rusange usanga baba bategereje ubatekerereza akababwira icyo gukora kurenza ubwo we yakwicara muri ngenga ya mbere y'ubumwe akavuga ngo giyewe ngiye gukora iki. Mu by'ukuri buriya na jenoside ari jenoside yashobotse kubera icyo kintu. Ukuntu ko kwitandukanya kuko umuntu akomera kuri identité ye nubwo umuntu aba asanzwe afite identité multiple ni gute byagiye bikura ku buryo iyo ubwoko ari idomina izindi. Mu muntu niba ariko navuga burya habamo ibintu bibiri bihora birwana niba ariko navuga habamo ibibi n'ibyiza. Rimwe na rimwe rero icyo ugaburiye nicyo kirusha ikindi ngufu. Abahutu n'abatutsi si ukuvuga ko babanaga mbere ntazibana zidakomanya amahembe nk'uko abanyarwanda babivuga. Bashoboraga kubana bagakomanya amahembe kandi ntibakomanyaga amahembe kuko ari abahutu n'abatutsi. Niko nyine mu bantu bimera. Bagiye berekana ko
abahutu barenganye, ko abatutsi babarenganyije, ko babahatse, ko babakubise, ko bageze gute. Ibyo bintu byose njyewe bakunze kuvuga ngo ikiboko ni ntabwo njye nabyitirira ngo kuko kanaka yankubise wenda yanagukubise ariko aremye mu gitekerezo cye ubibyaze umusaruro wo kuvuga ngo nzica be n'abamukomoka kugera no ku mwana wa nyuma. Use ko turi abarezi, umuntu akubise umwana ku kibuno, umwana yazareba kugeza no ku buvivi kugira ngo yice umuntu. haba mu bategetsi babikoraga mu buryo runaka bavuga bati mugire gutya, haba amaradiyo, haba ibinyamakuru, haba cyangwa n'abihaye Imana. Hari byinshi wamenye by'ababyeyi bakubwiye, ibyo wagiye wumva nuko byagiye bikura, iryo totezwa, iryo vangurwa ukaba waritubwiraho. Wenda ko intambara ya 1959 n'imwe Yesu wacu byo kwiraruma abakozi muri leta, muri abacuruzi, muri abaturage bandi bafatika bahoze bafite ibirungo, bahoze bafite imirimo y'icyo byageze naho bibi ikintu kidukanga. Noheli yazajya wenda abantu duturanye ngo murage muri menye ngo Noheli yaje mu gihe cy'iminsi 14 guhera kuri Noheli 25 z'ukwa 12 63 kugeza nyuma ya Noheli gatoya. Hano mu Bufundu n'Ubunyambiriri honyine hishwe abantu barenga 20,000. Ni abantu benshi cyane icyo gihe. Byagizwemo uruhare n'abategetsi bayoboraga icyo gihe, kuko habaye urwitwazo rw'igitero cy'abantu bake bari bavuye i Burundi batera banyuze mu Bugesera. Hanyuma leta ya Kayibanda itegura kwica abatutsi ihereye ku ntara zari zifite benshi, ariko cyane cyane izegereye imipaka. Yewe ni nimwe mu mpamvu hano Gikongoro bahishe, nuko hari hafi y'u Burundi mu gace k'Ubuyenzi cyangwa ugu naho barahishe, kuko haganaga ku mipaka, ngo bwari uburyo bwo guca intege abandi bashobora gutera baje mu Rwanda. Ivangura ryabaye institutionalize, kuvuga ryagiye mu nzego z'igihugu niko navuga, cyangwa zizwi mu mashuri, mu kazi. Iyo nawe ugiye mu mateka y'amashuri muri uru Rwanda, hari ahantu uvuga uti tuzi ko aha n'aha cyangwa muri ubu buryo amashuri cyangwa abayobora mu mashuri bateshutse ku nshingano zabo bikomeye. Urugero rufatika jyewe niza aha ngaha muri 73 nari hano muri Notre Dame de Citeaux, hari kuri 27 z'ukwezi kwa kabiri, abasore baturutse hano mu cyitwaga assistant medical baje bambaye ibikoti bya kabuti n'ingofero. Icyo bakoze cya mbere bandi bafata umuyobozi wacu, hari amatelefone yagendaga ahereza buri gice, naho ngaho ari mu gikoni ariho abana barara, amatelefone yageragaye barabanza barazikata. Ntabwo tuzi ibindi byabaye nyuma, ariko bo bamusizemo baramanuka badusanga muri refectoire. Bahageze akaza akakureba akaguhagurutsa akagusohora. Ubwo ni ukuvuga ngo barebaga amazuru. Urumva twe ntabwo iyo utabirewe ntabwo ubyumva, ntabwo twabyumvise. Hari basigaye, hari bagize ibyago bigahuza nuko wenda bamwitaga umututsi, ariko gutyo ku buryo muri uwo mugoroba twarahangayitse bihagije. Noneho abo bahungu n'uyu munsi harimo abantu bakidegembye bari ahantu b'abaganga. Ubundi burya jenoside mu Rwanda yo yari ihari, ahubwo yamaze imyaka nuko tutayitaga gutyo, ariko nabyo birasobanutse, kuko ijambo jenoside batangiye kurikoresha muri za 48 9. Iyo mu Rwanda yabaye muri 59 burya yari iryo jambo ryari ritarafata imizi mu butabera n'ahandi ngo babyumve mu bukana bwaryo. 59, 60, 61, 62, 63 ni irya yari jenoside ukurikije definition ya jenoside.
tuzi ko jenoside ikorwa n'ubutegetsi muri iyo myaka niyo twavana za 50, 60, 70 n'iki kwica abatutsi kose hari abategetsi babaga birangaje imbere. Izo zashe ko n'abatutsi bose bazijyanagamo guhara mu kaza guhamya imihanda n'ipfa byose barabikoranaga. Urwo rwamo twera ko abatutsi barategetse abahutu ngo ntawe narubona kuko wenda nko mu bihugu by'Afurika uzi ko haba ari n'ubucuruzi bw'abirabura ariko ntabwo byaje mu Rwanda kandi abategekaga n'abana gusa barano gucuruza abantu bakabavanamo amafaranga. Ninde waziti ko barindaga abaturage bakarinda ubusugire bw'igihugu babana n'abacurase abandi batwara ibihugu bya Afurika bamwe hirya no hino bagusha abaturage babo ariko mu Rwanda ntibakoze icyo kintu. Ko hari n'ahandi hajya haba amoko atari menshi ko tutarumva abawaro batsembye abafurama cyangwa iki. Hari igihe kenshi haba haragiye haba ibyo bita amatension, ikintu cy'ikibazo kiba mu buzima nk'uko biba ahandi hantu hose, bikazageraho igisubizo kiba kubyitirira kamwe mu ma identite, hanyuma kandi ntibibe umunsi umwe, biba igihe kirekire nk'uko twabibonye mu Rwanda bikamara imyaka myinshi, abantu bakamburwa identite. Kuba umuhutu n'umututsi bikaba bifite byagize agaciro kanini kuruta uko umuntu yaba umubyeyi w'umwana. Identite yabaye meurtrière, umuntu yafungiranywe mu kantu kamwe. Ni ikintu umuntu abona iyo urimo gusesengura, habaho gusa naho umuntu aremye ibice bibiri bigomba guhangana. Ubyite les sémites, les juifs ku bandi bantu beza, ubyita umuhutu n'umututsi, ubyita uko wabyita kose, ntabwo ari réalité sociale, ntabwo ari ukuri mpamo kw'imibereho, ahubwo birubakwa hakifashishwa ibintu byinshi. Iyo mvugo yego hakifashishwa ubumenyi bafata bakabugoreka, nka genetique, ubumenyi bw'imiterere y'abantu, histoire, amateka, imyemerere n'ibindi, bigahamagazwa kugira ngo bubake ibyo bintu bibiri bagenda bakwega. Uvuga rero avuga umubi ariko ntago we yivuga. Witegereje neza wabona yuko hari ibintu bimwe na bimwe bituma ibyo byose byaragiye bishoboka. Icya mbere ni uko kuntu ko kubishyira mu nyandiko bikorohereza abantu kumenya ninde turi bwice, turamusaba indangamuntu, nidusanga handitsemo Tutsi tumwice, nidusanga handitsemo Hutu tumureke agende. Icyo ni kimwe. Wongeremo noneho n'aya mateka yaje kwigishwa akigishwa nabi. Umuntu akakubwira ati abatutsi bategetse igihugu, n'utarategekaga bakamushyiramo. Ntiwinjiremo ngo babwire utari ko ntabwo ari bose, kuko buriya ikinyarwanda kigira n'ikibazo, ni ururimi rukusanya rute. Abahutu babiri bashobora kunyirukangana nkavuga n'abahutu bari banyishe. Uvuga ngo birakusanije nk'aho abahutu bose mu gihugu bari bahagurutse barankurikira. Uko bigenda bifata agera akavanwa mu rwego rw'abantu agashyirwa mu rwego rw'ibisimba, yewe akazava no mu bisimba bisanzwe akajya mu dusimba duto nk'imbeba cyangwa ibindi, akazagera n'igihe yinjizwa mu byo bita entomologie. Ni ukuvuga ngo ni ka gashami gatoya k'ubumenyi bw'ibinyabuzima kiga udusimba tudafite amagufa, tudafite squelette, inda, inyenzi, vermine. Jenoside yakorewe abatutsi yaje kwitwa gutyo nyuma yabaye cyangwa irimwe iba, ariko mu gutegurwa kwayo hari byinshi byayiteguraga. Abantu yemwe n'abavictime batabashije kubona ngo babibone, nkanavuga mu gaciro kabyo, bavuge bati ibi bintu biraganisha ku kutumara. Umwanditsi witwa James Wara yaranditse ngo
ibihembera cyangwa ibishyigikiye jenoside bishobora kuba biri muri iyo sosiyete bitagaragara, ariko mu kanya gato ukajya ukabona ni nka ya kanseri iri mu mubiri igira gutya ikagaba amashami mu ngingo zose, icyo gihe ntibigihagaze. Nubwo abayikora ari benshi, ariko abagera ku ibanga ryo kuyitegura baba ari bake. Ugerageje kubibangamira nawe ashobora gutotezwa, ashobora kubizira. Hari n'abibaza ariko akabaza umuntu warokotse jenoside ati byagenze gute ngo utabona ko bagiye kubarimbura? Warebaga he? Wenda yabivuga uburyo nk'ubwo bukomeretsa niko navuga cyangwa bushotora, kuki utabibonye? Gutekereza ko ntabwo umuntu yaba mubageze nk'uko twabibonye, hakaba akantu kavuga ngo ibintu byose birahari, ubwicanyi burimo kuza, ariko hakaba iriziyo, reka tuyite gutyo, iriziyo muri ku muntu, tukavuga uti ntago nubwo abahutu ari babi barimo bisha abantu bagize gute, ntibishoboka ko bagera kuri kariya kageni batekereza kurandura abantu bose. Hakaba ako kantu ko kizere kuvuga ngo nubwo byaba bibi gute nibica bazica abanyapolitike, twebwe basanzwe ntago bazatugeraho. But another thing that really struck me that year, 1989, were the identity cards. Because I saw these identity cards. Right there on the identity card, it said Tutsi, Hutu, Twa, and naturalized. And they would cross out everything you weren't and leave the one thing that you were. So the ones who were Tutsis, it was very clear. It's right on your ID card. I went in and saw President Habyarimana. He thanked me for the work that I was doing and so forth. It was a very cordial visit. And then at the end, I brought up the ID cards. And I said, you know, these ID cards could be used for genocide. And all of a sudden, it was like a glass mask fell down in front of his face. He didn't want to hear this. Ko abantu abasesengura abakurikirana indorerezi zireba iby'iwacu zaba izo hafi zaba iza kure, niki cyatumye zifunga amaso ibyo byose bikagenda birushaho kuba bibi bakicecekera? Nta muntu wigeze rwose avuza induru. Mbere gato y'ukwa 1994 muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakora isesengura ry'ahantu krize zaba ku rwego rw'isi. Baragaragazaga bati Afghanistan, Pakistan n'iki, noneho bagaragaza ko no muri aka gace hatogota ibibazo, hari ibibazo. Ababirebaga babo banyujijemo umurongo bataha nta enjeu stratégique, nta nyungu mu rwego mpuzamahanga rwa politiki zihagarariye. Iyo hagira indege ebyiri eshatu ziza zirimo abo bazungu, kuko bari bafite n'umuco wo kubatinya, bari bahagarike kwica uwo munsi. Rero tukiri kuri icyo ngicyo, bari bahawe icyo bita faveur yo kwimbura. It was strange because on the one hand, here's little groups of 8 UN soldiers fully decked out, you know, with all of their gear and their machine guns and everything, patrolling the city. And we used to joke, you can't spit without hitting a UN car. And so you got all this white vehicles, black UN all over them. And occasionally you would see some white tanks or something. There was an incredible sense of security in that. And yet we also knew things were going to blow. At that time, the whole philosophy was, we don't want another Mogadishu, and so keep it tight. Abantu bicaga bagaragara bica bagenzi babo, bica abantu kugira akenshi babaga ari abaturage bica abo baturanye. Ariko inama yahamagawe nande n'uwaga ari umukuru uhagarariye umurenge w'icyo gihe.
nta gitero cyahumukaga kitazi kidafite uko cyahamagara, habanzaga guhamagara bakagira aho bahurira, icyo bigaragara. Nk'abantu b'Inyarubuye uko tubyumva bari bishyize hamwe cyane, abantu ibicumbi hano ahahoze ari kwa Semanza, abantu bari bishyize hamwe bumva ari ibintu biturutse ahandi, kuko benshi ntabwo twari tuzi ibyo ari byo, ariko bishyira hamwe ngo barwanye umwanzi uza batera ku mutozo wabo. Ariko noneho hakaza abantu twita b'abanyabwenge, yewe nibaza ko nta n'uburimo, bakaza bakavuga ati mwe muri abasazi, abantu mu Rwanda nabo n'abanzi babarimo baraye bari bubica, akakumvisha ukuntu bari bukwice. nk'ab'Inyarubuye ukuntu bari bashyize hamwe bapfuye cyane, kubera ko abo bari kumwe bahindukiye bica abo bari kumwe. Njye mpera nk'aho i Butare kuko genda hazi niho narindi, habanje kuba resistance mbere itaramaze igihe, ariko nyuma haza propagande zivuga ngo wari ubizi kwa runaka havumbuwe ikayi yari irimo amazina yose y'abahutu bagombaga kwicwa, none murindiriye iki? Kwa runaka habonetse icyobo. Ntihagire umuntu wibaza ati iyo kayi irihe, cyangwa ngo afate urugendo ajye kureba cya cyobo niba gihari. Ugasanga uko kuntu abantu duteye ku buryo twirukanka tutiriwe dutekereza, nibyo bituma no kuba manipire byoroha. Abatutsi amalisite yabo yarazwi, aho baturukomoka bari bazwi. Ni nk'uko uzabona muri jenoside yakorewe abatutsi, uzabona nka sentire y'Abakigali agiye kontorona aho bari barataye abatutsi benshi, nazo zabaga ari nka strategy. Za Rukumberi, za Bugesera, uzasanga bari bakontorona aux alentours nabo bitaga ngo n'Abakiga, kandi kuko babaga baje bafite mission. Le fameux discours de Léon Mugesera, alors qu'il était vice-président du parti MRND. C'est un discours qu'il a prononcé à la sous-préfecture de Kabaya le 22 novembre 1992. C'est une année charnière. Il y a eu beaucoup de massacres dans le Mugesera, dans Kibouye. Un discours qui est devenu célèbre parce que, bon, d'abord, il a été prononcé par un intellectuel de haut niveau, qui est docteur en aménagement linguistique, en terminologie. hari inyenzi ziri mu gihugu zafashe abana bazo zibohereza ku rugamba kujya gufatanya n'inkotanyi. Ibyo ni ibintu mwiyumvira muzi. Icyo gihe ni ukuvuga ko twebwe abaturage bagombye gukora, tugomba kwikorera izo ngegera tukazitsemba. Mperutse kubwira umuntu wari unyirase ngo ni za PR. Niba atarumvise inkuru y'abafarasha basubiyeho muri Sahel bavuye muri Ethiopia, ambwira ko atayizi. Yenda kumenyesha ko banyari muri Ethiopia ko tuzabanyuza muri Nyabarongo mukagerayo bwangu. Ntabwo Hitler yigeze avuga ko agiye kwica Abayahudi. Yavuze yuko agiye gutanga igisubizo ku kibazo cy'Abayahudi. Ntabwo Himmler yigeze avuga yuko batwaye Abayahudi bajya kubica. Bakoreshaga amagambo ugira ngo ni ugutwarwa gusanzwe, ariko nta uvuze aho bajyanwa. Euphemisation nabyita se kuyobya uburari wenda. Abantu bagiye gutanga umuganda, ntabwo batanze imihoro, batanze ibikoresho. Abantu bagiye gukora, bagiye mu kazi. Ntabwo abantu bafashe abakobwa n'abagore ku ngufu ngo bakorere ibyamfura mbi ngo barababohoje. Babiriyemo nanone barabatwara. Iwacu bavuga ngo abantu bagiye kwaroha mu Rusumo n'ahantu kuri shite, ariko babatwaraga nk'abagiye kubafunga Kibungo, bakabanyuza muri gereza yenda gatoya, ariko imodoka ubundi zabapakiraga zibajyana aho bakajya kwicara mu mashyamba ya Rusumo. Dr. Slovic asks the question, why is it that when presented with a single photograph,
people will react so much more strongly than they will when confronted with a mass catastrophe. And he is convinced that this is one of the reasons why we have such a hard time taking action against genocide. In fact, this is his equation. He says the more victims, the less the compassion. Hari turufu bakoresheje byewe bibana ari ikibungo. Burya urugero dutanga tugomba kurwitondera. Umuntu akubonamo urugero cyitegererezo akakumvisha ukuntu uri umuhanga hanyuma agasanga ibyo uvuga ariko kuri. Gushishoza nta birimo, nta byabayemo. Kugira ngo abantu baza gushishoza akantu keza njya mbona mu Bugesera ngo iyo umenya ko nawe uzapfa ntabwo bari kunyica. Byanze bikunze burya abantu bamarana rimwe na rimwe kubera icyo twita kuba ku mugonero. Ni rangaje yacu ariko icyo bishatse kuvuga ni ukutamenya baribo inkomoko yabo n'icyabazanye ku isi. Icyo rero twebwe nk'abantu bemera tugitindaho cyane. Aho ubukirisitu buziye abanyarwanda ngira ngo murabizi ko nibura hejuru ya 80% barabatije mu madini anyuranye n'abakirisitu. Bemera Imana imwe yaremye abantu bose ko ari abana b'Imana ko ubuzima bufite babukomora ku Mana. Noneho twe twaribajije ngo byagenze bite kugeza ubwo haza kubaho ko abantu bambikana ibihu, noneho umwe akumva ko niba ari umuhutu afite uburenganzira bwo kwica utambaye icyo gihu. Kwica umuntu nicyo kibi cyane. Niba umuntu atabasha kukibona ko ari cyo kibi, iyo désengagement moral ivuze yuko yitaye umuntu nta marangamutima kigira, yumva arimwe akora ikintu gusa agomba gukora. Processus ya déshumanisation, gutesha agaciro umuntu no kumutesha ubumuntu, yoroshya cyane iriya désengagement moral, kuko uyu mwica ntago uba wica umuntu. Ni ukuvuga wowe urabivuga uvuga ati abamubona ko ari umuntu, ariko umuntu yamaze guteshwa ubumuntu muri déshumanisation, yishwe inzoka, noneho byiyongereho n'agasimba. Kukiyongereho kuri kwa kundi ari agasimba ni n'umwanzi. Umwanzi rero baramwivuna. RTM started broadcasting in July 1993. There is a list of the people who took shares, and they were all from the government. Ferdinand Nahimana was the man in charge of the propaganda of the government in that time, and they wanted the radio to preach without any kind of moderation or without any contamination by something moderate, and they needed something which is really pure ethnicist radio of their own. Kantano Habimana was very fluent, he knew how to talk, how to make people laugh also. His speech was always funny, entertaining. Danguye nabi uyu munsi kuri Pasika ejo n'ejo bundi akantu kateganijwe muri mujyi wa Kigali ese nuko itariki ya 7 ya muri abantu tubona bakorana n'inkotanyi ni Sebukinganda wa Butete muri Kidaho. Lawrence yani umugore wa Kenyeri ku Isomera Ruhije, inkotanyi ifite akabare muri komine Kidaho. Hari radio yitwa RTM yari iri Kigali, ihora ivuga ngo umwanzi ngo iruhande rwanyu ngo yaduteye. Iyo twumvaga ikintu kuri radio rero twebwe turagenda n'uyu munsi, iyo ikintu bakivuze kuri radio tugifata impamo tukemera ko ari cyo kuri. Nous avons connu des moments où les humains étaient devenus des animaux. Même nos perpétrateurs de génocide, lorsqu'ils sont revenus à eux-mêmes, ils ont dit nous nous conduisions comme des animaux. Donc, moi, j'aimerais justement insister sur cette bipolarité, cette animalité qui existe avec les gestes de noblesse, d'engagement de ces gens-là qui ont sauvé d'autres. Ya kote animali iri mu muntu iba iyo umuntu areba undi ntamubonemo umuntu akamubonamo inyamaswa. Niyo mpamvu nk'abazungu bakoronije abirabura ntibababonaga nk'abantu.
ibyo bintu rero nibyo byakunze kugaragara, ariko nanone iyo umuntu atafite education ngo mu mutwe we bwa bunyamaswa bube buto kurusha ubumuntu, icyo gihe akomeza kugira izo tandatu. Hari benshi bakunda kuvuga bati njye ndi injiji bambwiye kwica ndica, ariko nanone tuzi yuko icyiza n'ikibi bizwi na buri wese, ariko nanone hakaba bavuga bati muri sosiyete itarimo ubujiji bungana n'ubwari mu Rwanda, ahari jenoside ntiyapfa koroha. Tujye ku rundi ruhande, hari uruhande ruri interesa, uruhande rw'abantu bita refusant, ni ukuvuga amazi arimo gutemba yose, ko mwavugaga icyo cya sense ya belonging, abantu bose bagenda mu kwica. Hari abantu bakeya babasha kujya muri sense itandukanye kandi amazi yabajyanaga mu kwica. Abo bantu ni bakeya ariko baba interesa cyane kubamenya. Interahamwe nkababwira ariko mwebwe abana n'abana banjye n'abana b'igihugu, ni kandi mushobora no kwikora mu nda, harimo n'abana banyu, sinjya mbatora gusa abo ntoragura hose, si mwe muba mwana n'ababyaye gusa, aba bana bose n'ababyara. Ari uwaje navuga ngo yarashutse, sinzi gushuka icyo ari cyo, nyonshinga kuyumva muri jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo nyumva neza cyane. Umuntu mukuru nkanjye niba twenda kungana abo mungana, kugira ngo umuntu avuge ngo yanshutse ngo nice, ntabwo nge nzapfa mbyemeye. Oya, haba harimo uruhare rwawe nawe. Ushobora kwigisha neza, ariko nk'uko wambwiraga abandi bavuye muri assistant medical, byarashobokaga kwirwamagana bava muri ekonomi cyangwa hari ibintu umwahanganye nabyo byari byo ni byinshi, ntabwo kubivuga ubanza bitafata umwanya ngo umuntu abirangize. Icyo nemera ni uko Imana yaduhagazeho, abantu twari kumwe nabo bakaba ari abana beza cyane bakumva. Twahanganaga n'ibituruka inyuma, ntabwo twahanganaga n'ibiri imbere. Kuvuga kuza gushaka nko gushaka umuntu wabaga arimo umwarimu runaka, kuza kureba niba ntabwo byazatuma hari umuntu avuga ibintu ukagira ngo niwe wabikoze. Ungiriye ubuntu icyo kibazo ntiwakimbaza cyane, ariko ibyo twahanganaga ni iby'inyuma y'urugo, ntabwo ari ibyo mu rugo imbere. Abantu bazaga nk'izo nterahamwe, urumva ni ku muhanda, bazaga bacuritse mu mabisi batukana bagira gute bambaye, rimwe bakaza ugafunga. Kenshi nakundaga gufunga nkigira hitaruye, twavugana n'abantu nkabwira n'abantu barimo nabo wenda nagira Imana nkaba nk'umuzamu wari Gatagara, nagize ibyago aza gupfa, akavuga ati abo bantu ntabarimo. Jenoside ni crime idéologique. Iyo processus idéologique ishobora kubakwa igihe kirekire, ikaba iri aho ngaho, ariko hagomba kubaho ya moma ya basculement. Niko nge mpisemo kubascula. Iyo habayeho basculement, ntibibe bikiri idéologie gusa, ahubwo bigahinduka noneho kurunduka, noneho no kuvuga ngo ntago tubica, ntitubashinyagurira, ntitubanga gusa, ntitubatuka gusa, ahubwo noneho tugiye kubikiza ku buryo ndasubirwaho. Hari igihe abantu bibaza bati ese twibuke cyangwa turebe horreur, ikibi mu bugari bwacyo nuko kiri, ese aho ntikiduhungabanya kikadukomeretsa? Ubwo ni ku ruhande rw'abakorewe jenoside. Ese aho ntigihungabanya wa muryango wari ugerageje kwisanasana kikawusubiza inyuma? Iyi ikaba uruhande rumwe. Urundi ruhande rukibaza ngo ariko nintareba ikintu mu maso
ko umunyarwanda yavuze ngo ibyaha ikibazo irakirigata, ngo nkirebe nkimenye ikibi ububi bwacyo, harya nzigisha nte abatoya ntababwiye ububi bw'ikintu. Rero iki kintu abantu bakakizeho bakagumye kukibaza. Iyo urebye mu bitabo bya leta y'u Rwanda y'icyo gihe usanga imihoro yaguzwe ku mezi 6 yabanzirizaga jenoside yararutaga imihoro yaguzwe ku myaka 10 mu buryo busanzwe. Usanga amabuye ya radiyo ari uko, wenda tureka amasasu, ko amasasu igihugu cyari mu ntambara, wenda yo wavuga uti yarayo kurwana n'inkotanyi, ariko nk'icyo ngicyo ni ikintu kitabeshye. Donc logistique nayo igomba kuba ihari. ko abantu bahera mu gitondo bakageza nijoro, bakava ku wa mbere bakageza ku cyumweru bica, kandi banicisha intwaro zimeze kuriya, imihoro, amacumu, ibisongo n'ibiki. Kuki ubunyamaswa busa naho bwafashe intera itarigeze ibaho mu Rwanda? Sosiyete zose zigira ama interdit, ariko hari ama interdit ari presque universel. Iyo rero kirazira zose zavuyeho, zagurutse, zitagihari, aho byemewe ko umwana yica nyina kandi ari interdit ku isi hose, he exprime ikindi kintu tudashobora ni nako Fred yavugaga, avuga ko iyo nature mbi ari izamuka, kuko interdit zose ibintu bibuza abantu biba byagurutse. Ibyabaye hano nta munsi n'umwe mu buzima bwanjye ntari nagerageza, nta kintu mbamo ntagerageje kucyumva, mfite uko ngihuza n'umuryango nyarwanda. Niki umeze ute, wubatse ute, kuko nzi ko wari wubatse neza kandi bikomeye, wasenyutse buhoro buhoro ute kugira ngo wiyubake iriya nyubako, rutsembambaga, rutsemba abantu, rutsemba abana b'u Rwanda batsembwe na bene wabo. Nta munsi n'umwe ntajya mbitekereza, ariko uko mbitekereza niko ndushaho gusobanukirwa n'ukuntu bizatugora. Ese kugorwa biduha uruhushya rwo kubireka? Hari uruhushya dufite, nicyo cyonyine uyu munsi dushobora gukora, tukagikorera n'abana bacu. Abantu bazakora iki kugira ngo twumve ko umuryango ugiye kuba mushya ugangahutse, ukoresheje rya jambo mukoresha hano, ko na kimwe duhora tuvuga ngo ntibizongera kubaho, bizaba bifite umusingi? Jewe numva twagombye kubyemeza mu gihe turimo. Impamvu mbivuga, nge ndavuga kuko urubyiruko ni ibintu byanjye, kandi aba bana nibo dutezeho ikintu kizima. Ikintu nasaba n'abazatwumva cyangwa n'abazabibona, abantu bakuru bareka abana batinyuke bavuge, twemere n'ukuri tukumve, niba kuduhande, ariko abana batubwire, bafite ibintu byiza bavuga, tukabiganira nk'uko abana bato babikora. Buriya ntabwo nzi kubivuga neza uko numvaga nabivuga. Ukuntu abantu bagomba kujya mu matsinda bakabiganira imbona nkubone, tudatinyana, niba twese dushaka kubaka. Kuko umukoro dufite nuwo kugenda tukongera tukareba imizi, ibyo twitirira abandi, twe tubigira ibyacu kujya dutera abandi amabuye, natwe twumve ko dufite mu ruhare. Urwo ruhare rwacu abarwo tubanza kuvanamo. Jewe nkurebe ngukunde atari nyararweshwa, we yaratanda gukunda, kugukunda si ukuza kubikubwira. Ugasanga barajya gufasha mvuwaze dont l'enfant afite ibibazo de santé mentale kujya kumuvuza. Seruka umwana ufite ibibazo psychiatrique no kukimihurura kukimicanga gihari, baherekezaga umukecuru nyirakuru bakajyana Indera, bakamujyana Indera kuri hôpital psychiatrique. Les voisins badafite forcément amasano familial, pas forcément. Ubwo rero biba bigaragaza ko quelque part hariho ukuntu bagenda batangira processus de changement muri mind yabo, babona ko bikwiye ko bakonjuga ingufu zabo. Umuntu abigarura ati
kugira ngo abantu bazongere babe bazima. hari akantu gatoya kasigaye akaba ari ko kubakirwaho, nk'uko hari abantu bayobeje sosiyete igihe kimwe, uko sosiyete zipermeta ko haba identite nyinshi, abantu bakaba bafite ikintu kimwe bapartonaho, ni namwe mu mamekanizma atuma bishoboka ko abantu bongera bakarema umuco mushyashya. Nibaza ko ari ikintu gihera mu muryango, kubaka ikintu gitandukanye cyemerera abantu ko baba benshi, umuntu aba mwinshi niwe agira ama-identite menshi. hari umuntu najyaga mbona wanditse igitabo cyitwa Les prodigieuses victoires de la psychologie, sinaryo ndumva rinciyeho ninde, Pierre Daco, si Daco, ndumva umenya ari we. Yerekana ukuntu igikomere cy'umutima kimeze nk'imungu iba yinjiye mu muntu. Iyo mungu as long as utarayisohora izagenda imunga, nk'uko ubona intonga y'amasaka ihera ku ishaka rimwe, imunga imwe ikagenda inororoka, ukazashiduka intonga yose yabaye ifu. Kubera ko umuco nyarwanda ntabwo wemera ko tubisohora, siruta ku bagabo. Abagabo nyine cyakora ntangiye kubona abagabo bamwe barira, ariko ubundi c'est quelque chose de rare. Ko umugabo baba bamubwira yuko atagomba kurira, ko amarira yagomba gutemba ajya mu nda, noneho bakanavuga muri rusange ko imfura igomba gushinjagira ishira, ko ugomba guhisha mu nda imbwa ntikwibe, bakakubwira yuko kameme. Ugasanga icyo bita ubupfura mu kinyarwanda la noblesse de cœur inajyana no guhisha izo emotion negative zikurimo. Nyakunda kubwirana bimaze abantu bose bavuga never again, nta n'uwabikoze ngo basaba ari uri kutugarantisa ko bitazongera kuko ari wowe wabikoze. Akenshi biba bimeze nk'icyifuzo, ariko icyifuzo rimwe na rimwe abantu bashaka no kugishyiramo commitment, gushaka ko bitazongera kubaho ukundi. Niyo mpamvu ntekereza ko mu Rwanda bubaka umutekano uhagije, ni ukugira ngo tutazagarama muri never again nk'ijambo ngo ibintu byongere bidukomerane. Hari umuyahudi twigeze kuganira atubwira filozofi y'abayahudi mbere yuko bicwa na nyuma yuko bicwa. Nyuma yuko bakorewe jenoside baravuze ngo ntituzongera kuba faible. 8 miliyoni ubu ngubu zimaze kubaho mu bayahudi zihagazeho. Aho uvuga uburere bwo mu muryango, turi hano turi mu ishuri, izo ngufu zabana zite kugira ngo zifatanye? Cyane ikibazo ko dutinya kuvuga ijambo Umuhutu, tugatinya kuvuga ijambo Umututsi, kandi biriho tugatinya kuvuga Umutwa. Niba Umututsi yishwe nande se? Ni bamwe mu Bahutu. Iryo jina kuvuga Umuhutu usanga isi yose imanutse. Wajya kuvuga Umutwa toya nabasizwe inyuma n'amateka, kandi ni ibintu biri mu mateka nyine. Wenda twabyambika tukabyubaka neza ku buryo byubaka, ariko kubisibanganya urengejeho ni gufata igisebe ukagipfuka kikazazana urukoko hejuru ariko imbere gicukura. Kugira ubworoherane niko navuze ni indangagaciro. Umuntu uri imbere yawe umuha agaciro karenze izo difference, umuha value, umuha agaciro kari hejuru cyane. Ni iki cyatuma umuntu ahinduka uyu munsi avuga ati ntibyari byo, narakosheje, kandi noneho bigatuma adakomeza guhakana jenoside yakorewe Abatutsi? Abantu barababwiye bati ni mu bica bose nta n'uzaba ari inkuru. Ngira ngo Imana yakinze ukuboko, icyabaye nuko abantu batashize. Urugamba rwa FPR rwashoboye kurangira hari abantu bakiriho. Ni ukuvuga ngo na ba bantu barahanwe, ndibaza ko umutimanama wa buri muntu umwereka ko ntibyashobotse. Leta yakoze jenoside yari ifite imbaraga, ariko ibyo byose abantu barapfuye, nibyo miliyoni y'Abatutsi barenga, abandi basigara heru, hako ntibyarangiriye aho, ijoro ryarakeye. Ni ukuvuga rero yuko ushaka gufata amasomo arayabona. Genocide yagaragaje ubugome ndengakamere abantu bashobora kugira, ariko ibyo twahisemo n'ibyo twakoze byatweretse ko abantu bafite
ubushobozi bwo gukora ibyiza bakubaka igihugu gishya. Icyo natanga nk'igitekerezo ni uko genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yakigishwa ku rwego rwagutse, atari mu Rwanda gusa, kuko usanga abenshi muri twebwe tunayizi abanyarwanda. Byaba ngombwa bikanyura muri UNESCO ikaba yabisaba n'amahanga akabishyira muri curriculums zabo, hakajyaho n'itsinda ryiga uburyo mu burezi butangwa muri East African Community hajyamo kwigisha jenoside yakorewe abatutsi. Abanyarwanda bakuze bangana nanjye, ndutaho gato cyangwa banduta, twemere ko habaye ibintu bitaba kuri iyi si. Twemere yuko abatutsi bahohotewe bikomeye birengeje ubwenge. Twemere yuko ibyo bintu tutatuma bisubira, tubirandure mu ngo zacu. Tubirandure mu ngo zacu, wenda ejo ashobora kuba ari umuhutu, ashobora kuba ari umutwa dutinya kuvuga. Tubone umuntu mo umunyarwanda cyangwa umuturarwanda waje aturutse ahandi. Tubyigisha abana bacu, kuko ubundi abana bagombye kutubonamo abantu bakundana, babakunda nabo kuko bakunze bagakunda abandi.